Welcome to my YouTube channel. Muri video y'uyu munsi tugiye gukora pancake. So abantu rero bagorwa no gukora crepe cyangwa pancake, ugasanga wakoze crepe mu mwanya wo gukora pancake cyangwa ugasanga wakoze pancake mu mwanya wo gukora crepe. So ubushize twakoze video turi gukora crepe, uyu munsi tugiye gukora pancake imeze neza kuriya kandi iri fluffy. Ku bantu bamaze gukora subscribe, mwarakoze nawe utarakora subscribe, banza ukore subscribe kugira tujye tubana. So turi bukenere baking powder, amavuta ibiyiko bibiri, ndetse turi bukenere igi rimwe, turi bukoreshe n'akunyu gakeya, turi bukoreshe akunyu gakeya nyine, turi bukoreshe n'amata agace k'ikirahuri. Ibi ngibi nibyo ngiye gukoresha bitewe n'ingano iz'ibyo ugiye gukora. Ushatse gukora byinshi wabyongera. Turi bukoreshe n'isukari ndetse n'ifarine niyo turi bukoresha. So mutangira rero ufata ikintu uri bupondemo cyangwa bole yawe cyangwa isahani yawe wateguye, hanyuma ushyiremo ryagi rimwe. Twege twagiye gukoresha rimwe kuko dushaka gukora nkeya. Ndibushyiremo ibiyiko bitatu by'isukari. Rero isukari igenwa nawe, niba ukunda ibintu biryohera cyane, niba ukunda ibintu, ariko njyewe nakoresheje ibiyiko bitatu ndetse nshyiramo n'igi rimwe kugira ngo crepe yacu itaza gusanga nabwo yabaye hari ukuntu ukora crepe ugasanga yabaye nk'umuntu utetse umuriro. Ari abantu bakora crepe rwose ukagira ngo amagi niyo yagize menshi, bagate oya. Nashyizemo n'akakunyu gakeya, ururimi rw'amahanga bakunda kuvuga a pinch of salt. Tugashyiramo rero n'amavuta ibiyiko bibiri. Ku mavuta rero ushobora gukoresha butter cyangwa brema, nayo nta kibazo. Hanyuma ugashyiramo n'aka gace k'igikombe cy'amata. Rero tuno dushishwa twa citron nashyizemo kuko ntago nari mfite vanilla essence ibifite, niyo wakoresha. Rero ku mpumuro nakoresheje twa dushishwa twa citron. Murabizi ko natwo tugira impumuro nziza muri ibi bintu by'ifarini, kameze neza, wumva nyine kameze neza. Ariko tukiri aho ngaho mu mwirima mudakora subscribe, ko ngerageza gukora video nziza kandi nkagerageza no kubahereza details zose. Nudakora subscribe isi details uzazikura hehe? So nahise mfata akabinyerezo kanjye rero nshyira mu ifarini, kariya mubonye nsutsemo ni baking powder. Ubushize dukora crepe ntabwo twasizemo baking powder, ariko uyu munsi ko tugiye gukora pancake turi bushyiremo baking powder. Aho ngaho noneho mise mubyumva aho biri kugenda bitandukanira. Urashyiramo ifarini bitewe n'izo ushaka gukora, hanyuma ugiye kuvanga neza iki gipondo ku buryo nyine nta giheri kizamo, ku buryo nyine byivanga neza ukabona ko igipondo cyawe kimeze neza. Apana bya bindi usanga harimo igiheri wangiza ukatangira ugateka n'uragikubita kugeza ubwo igipondo cyawe kinoze neza. Muri kubona rero noneho iki ngiki cyo kiba gifashe nk'igipondo cya cake, ntabwo kirekuye nka cya kintu cya crepe. Nyabonye ko crepe yo ikari koroshye, ariko abantu batarareba video y'uko bakora crepe mubanze mugende kuyireba, hanyuma mujye muri comment mumbwire ese urabona koko ibi bintu ari bimwe cyangwa biratandukanye. Namwe nkeneye comment zanyu. So rero ku ipanu yawe nababwiye ko haba crepe haba pancake nta mavuta dushyira ku ipanu ngo tugiye kwikaranga. No, iyo ufite ipanu nziza, ipanu idashiririza rwose, ushobora no gucishaho tuvuta nk'uhanagura wadusize kuri eswitu ukamera nk'uhanagura gusa. N'ibindi amavuta bashyizemo abahagije, mwumva ko ari cake tugiye gukora ariko ku ipanu. Rero iyo imaze kuzamo tuno tuntu tumeze nk'uduheri urayihindura, ni gutya hasi ibimeze. Muri kubona ko imeze neza rwose kandi muri kubona ko isa neza. Iyi yari ihiye rero urakomeza ukagenda ubigenza gutyo nyine hazaho turatune hejuru. So iyi rero pancake ni nziza. Pancake wayikorera abana mu gitondo mbere yuko bajya ku ishuri, nta nubwo bifata iminota irenga 10 rwose. Ushobora kuyitegurira umuntu agashyiraho imineke akagira ute akarya, kandi nyine nta kantu koroshye, na kantu yawe wajya utegura mu rugo. Si ngombwa ngo wikugura utambuka n'umugati kwa muroko rutashye ngaho wawibagiwe urahangayitse. Ushobora no gutegura rwose crepe mu rugo. Tugira umuco rwose natwe wo kwiga gutegura amafunguro yacu mu rugo, tujye dufata akanya natwe dutegure ibyacu byo kurya. Burya nibyo byiza, natwe hari ikintu nyine byongera ku muryango. Biragutaha ugatekera umuryango wawe, burya hari aga connection mugenda mugirana, ugasanga umwana ari kuvuga ati mama yatetse tungutu, mama
ni byiza rwose. Niba uri n'umukobwa nawe tangira ubyitoze none nawe ubwo ushaka kujya ubyikorera ego ukikunda rwose. Njye buriya ndi mu bantu bikunda rwose, mube mubizi ndikunda pe bishoboke. So rero crepe zacu rero zari zihiye. Izo nizo crepe nako izo nizo pancake nakuyemo frito, nuko nkuko zari zimeze zasaga neza. Ngamumbwire muri umumereza amanota ngahe ku 10. Mujye muri comment mumbwire ngahe ku 10. Hano rero zari zihiye zasaga neza. Ndavuga ati nari ngiye gufata imwe ngo mbereke, nari ngiye kuyirya cya iyo nari bufate niyo ngiyo. Uko kiba kiri kinini, kiba kibyimbye nyine, kiba kiri fluffy ya. Sinibaza rero ukuntu muzajya mugenda kugura imigati se ko yahenze, kandi ibi byose nawe bigikorera mu rugo pe. Birabi urutanga uri kugura umugati ushobora kubikoresha ugakora pancake nyinshi kandi zigaza umuryango wawe. Hano twege nta n'amafaranga 2000 twegeze dukoresha kuko mwabonye utuntu nagiye nkoresha ko twanganaga. So rero mu kwifata njye nakoresheje chocolate syrup, utanayifite ushobora gukoresha ubuki nko noza mbibereka, cyangwa se ukayifatira aho ngaho n'ubundi ibiryoshye. Usibye ko ngiye nyine ndi wa muntu ukunda isukari cyane, that's why mbirya gake, ariko iyo nayiriye inshuti yanjye ndayirya ukagira uko nakuntu yari imeze neza kandi yari iryoshye. Hano ndi kubereka rero ukuntu yari fluffy, uko nakuntu yari ibyimbye cya kimeze. Kandi muri koko tunakora crepe wabonaga kari thin koroshye nyine kameze nka chapati, ariko na buriya kaba kanurushye buriya kuri chapati. Ka crepe nyine ka koroshye ukuntu. Hano ndi kubereka ukuntu imeze nka esponge, kiba kimeze nyine nk'igikeke ariko nyine cyakorewe ku ipanu. So rero mukore subscribe kandi mujye muri comment mumbwire ibindi bintu mwifuza ko tuzagikora hano kuri YouTube channel, kandi nawe amaze gukora subscribe warakoze cyane. Bye, ndabakunda.